Manuel, valorizo quanto que tiram, não é? Olha, eu vi com grunzes. Grunzes era o Fuyang. Como que é um gol? Foi um monstro gol, se viu, não sei. Nici ai agati aniu, nici am rămas n-am, nici am rămas grunziz așa în poru. Nici rămas și mie mare, Manu. O să mă rog. Nu curaj să ne mă zici tu că e cază mă rog mici, nu? E una cază țeană, Claude na Luvianga, na Axel. Na, zic-o, hari ibyo bagushinze muri Rayon Sports ariko ntago ndabimenye neza ubundi matici ushinzwe icyo tuvugana muri Rayon Sports kuna wanya wa maganda wa anuwa kujanika kwa wana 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 ngosuruse ngozatu ngosuruse nyumayo kubu mkunzi wa Rayon Sports wanya makura lukuru vya tribi ya hivinu wanya makumvishu kuna rumu hatari mkusi sengu wana kuchukumbri ngoro ngomurisuruse za anye ngozatu ngu ngu nabimenye ngu matishi ya waichi ni mamuruko sikuwa guamaga ye kujira ngo njewe n'abariyo benshi utubwire noho imirimo mishya muri ikipe nawe buri Rayon Sports nawe buri nawe umureyo ariko byiza ko byiza ko je njewe nk'umunyamakuru mbimenye ngo ni nanyi biri mu bintu ngomba kumenya ikiza iki gitangaza makuru ni kinini hari ibintu kiba kibitse ubwo ako nako karabitswe nibyo nibyo mfite inshingano nshya mu ikipe ya Rayon Sports no umuryango mugari wa Rayon Sports niko nawita ntabwo rero ari ibintu bya wa mugana abantu bakomeje kugira ariko ni mu rwego n'ubundi murabizi ko Rayon Sports mu murongo mushyashya muri gahunda nshyashya ifite harimo kubaka n'urwego rw'abakozi kugira ngo ibe ikipe igezweho mu buryo bwa modern agira ngo bitandukanye no mu minsi yashize wasanga ikipe ifite komite executive gusa ariko idafite urwego rukora rusanzwe rubazwa inshingano za buri munsi umunsi kundi so ni muri urwo rwego rero hari urwego rwari ruhari rwa members and fan clubs coordinator ubundi niyo nizo nshingano nahawe abamambure ndetse na za fan club coordinating ibikorwa ndetse na mobilisation ku bijyanye na za fan club murabizi ko Rayon Sports ni ikipe yubakitse ariko ishingiye kuri za fan club niho ubu ngubu wakita ko ari bo banyirayo umurongo mushya mu gukangurira rero za fan club icya mbere cyo ni ukongera kubyutsa hirya no hino murabizi ko Rayon Sports mu rwego rw'igihugu n'ahandi idafite umufano ariho hose n'ahandi wanyabwishongozi buriya bariyo benshi cyane kuba bariyo bariyo ariko wishyiraho ngo benshi kuko bariyo benshi amakuru ntabwo iriyo ariko vuba vuba ndizikotuza kuko muri gahunda zirimo harimo na matimba ajya bwishongwa izi murashyira fan club cyane rwose ndasiga nanze nimero hano batubwire vuba vuba tuzabasure kabantu bahari kabantu bahari nzi ko ukunda ya peri mati murayikure murabakure ko tuzajyana ugiye kuyatara ubwo fan club nizabikora abantu 10 gusa oya buretse gatoya mbimubwire harya si muri Nyagatare mu murenge wa Matimba naho barangije icya mbere niba Nyagatare tuhafite yitwa Inyambo Fan Club Inyambo muri 53 Fan Club dufite Inyambo ahubwo rwose yanaje na ikibatsi Fan Club y'i Gatsibo urumva tukagira ya Ngoma igisaka Fan Club tukagira ya Rwamagana urumva ziba zifite abantu se kuzigereranya n'ikigo ariko ziba none se nkwereka amafoto inyambo ifite abamambure bangahe Inyambo Fan Club kugira ngo tuyemere no kwifite abamambure 30 nibura mirongo itatu nibura kandi bararenga nyabwishongwe cumi ntabwo bazaboneka gute se batazabone ndabazi reka niwumvu amakipe bakunda ndayazi ushobora kubigira gutya bagacima kabicyaha reka bakandikire nyabwishongwe nyabwishongwe gusa baradohotse baradohotse hariho uburyo bwo gukangurira ndetse abanyamuryango bose ba Rayon Sports icya mbere Rayon Sports ikeneye abanyamuryango apana kuvuga ngo turi abafana buriya hari ibintu bitandukanye hari uko njye nkunda Rayon Sports nkaza kuri stade nkagura itike y'umupira nkawureba ngataha ariko buriya tutibagiye ka kandi uko ekipe kugira ngo ibe umunsi ku wundi kugira ngo ibashe kujya nuko ikeneye ba bantu noneho bagira ikintu bayitangamo umusanzu wari wose uko ungana uyu munsi wa none turashimira cyane cyane fan club uyu munsi dufite fan club zigera hafi 52
ari menye zabaye suspendi mu minsi yashize no guhagarika ntabwo rukirukanwa no guhagarikwa nabyo ngira ngo ni ngo batatangaga umusanzu nuko tubayiriza ibyo bisabwa kuko fan club kugira ngo ibeho cyangwa se yemerwe izaruko yemeye kugira itanga umusanzu so iyo maze amezi atatu datanga umusanzu rero bari ikibazo ntabwo ari ugushaka kunenga cyangwa se ngo umuntu aje kuvuga ngo ari bitaragenze neza ngira ngo ntabwo hari imisitarubahirije atari impamvu ni impamvu ahubwo zaturutse ku bibazo bya covid twese twaturutsemo ubukungu ahantu hose bwagiye bukora no muri zanguni zinza abantu ibintu biragiye ariko nkeka ko uyu munsi wa none ibintu bitangiye kongera gusubira mu buzima abanyarwanda twongeye gusubira mu buzima imikorere yagarutse nkeka ko nabo ni igihe cyabo cyo kwisuganya kugira ngo bongere bagaruke ntabwo ari kwirukanwa Matici ni akazi wahawe birumvikana n'umukozi wabaye appointed ufite akazi ufite n'inshingano uzajya unabihemberwa ubwo abaguhaye akazi bya yose baguhaye na responsibilities zanditse tubwire Rayon Sports isanganywe perezida w'abafana witwa Claude Muhawenima uri fan club ikagira perezida wayo urabyumva akaba nyine n'abashinzwe za mobilisation n'abandi bahabwa akazi bisanzwe wowe inshingano za nyamukuru zizaba ari izihe bizaba bitandukanye he nabo bandi kubona Claude tubona akora mobilization n'icyo bakivuze nibyo Claude ni perezida w'abafana ba Rayon Sports ariko ni bose harimo izo fan club n'utari muri fan club akaba n'ababandi nibyo bandi navugaga mu by'ukuri uru rwego rwitwa members and coordination fan clubs donc fan club coordination urabona fan club ni nyinshi umunsi kundi hari ibikorwa zifite zitandukanye hariho linking uburyo zihura n'ubuyobozi uburyo by'ibikorwa bya za fan club uburyo ubuyobozi bushobora gutanga gahunda cyangwa se imikorere cyangwa se message zigera kuri za fan club ni gute ubuyobozi buhura na fan club ni gute fan club zigeze ibyifuzo byazo ibikorwa byazo muri kuri komite kuko nabwo Jean Fidel cyangwa se Adrien Daf ariwe uzajya kumenya uburyo kiramuruzi kibatsi twavugaga uburyo ibayeho uburyo itanga umusanzu uburyo bigenda gute nakazi kenshi so iyo coordination kuko ni ikintu kinini kinini kitakagombye kuba ari undi muntu wenda ugifata akagishyiramo n'izindi nshingano n'urugero so ni muri urwo rwego mobilisation nibyo irakorwa ariko mobilisation cyane cyane nshinzwe cyangwa se niha muri target no gukangurira abakunzi ba Rayon Sports kugana za fan club kuko niwo musingi wa Rayon Sports nibwo buzima bwa Rayon Sports uyu munsi wa none Rayon Sports iri mu maboko ya za fan club y'ubuyobozi bwa za fan club abantu bose bo muri za fan club niho batangira ubutumwa bwabo uretse ubutumwa bw'amafaranga yewe na message ari ibitagenda ari ibigenda mwahoze mwumva ibyo ngibyo bya byuriya wagiye ku kwatakabona na kuri muze burya byakabaye byiza ahubwo biciye muri za fan club ukabwira ubuyobozi kuko kuri social media ntabangigira byari kuba byiza yatanga igitekerezo kiba kinyujije muri fan club akabwira umuyobozi we turabona bimeze gutya na gutya kuko nanone tureke kubaka Rayon Sports ishingiye ku magambo ahubwo twubake Rayon Sports ishingiye ku bikorwa kandi bifite ubupfura na discipline bifite umurongo uyu munsi wa none kubyuka tukabonana ejo ukabyuka uri kumusingiza none atsinze igitego nibyo ni byiza ariko byaba byiza hari uburyo bw'umurongo bikozwemo ni ukuvuga ngo rero ni iyo mobilisation yo kuba abanyamuryango abakozi ba siporo bagana amafani yes ndetse no gukreya donc no iyo mobilisation ituma havuka n'izindi uyu munsi wa none niba dufite fani club 48 hari ibice by'igihugu byinshi tutageramo hari ibice donc aho za Rutsiro ntagaruka tutafite abafana ba Rayon Sports ahubwo muri za nshingano mfite ni ukumenya abo hantu za Rutsiro dufatanyije nabo bose yewe nabo ba Claude na n'undi wese muri Rayon Sports ufite ahantu agera ni ugukora ikintu kimeze nk'itsinda ku buryo tugera kuri wa muntu tukagura umuryango munini wa Rayon Sports kuko Rayon Sports ikeneye amaboko ikeneye abantu hari ibintu byananiranye muri Rayon Sports ba Jean Paul nabo barabizi ko byabaye agatereranzamo ikintu bita database wangwa ni Rayon Sports ifite abafana benshi tukababona bambaye ubururu baraje bavugije amashyi yabo ariko bavuga ati wow nabarege
ariko database nta waza ngo asobanure ngo ngo twe dufite abafana kugeza ubu bangana gushya na gushya kwera niyo database dahari abafana ba peri bavuga yuko ngo Rayon Sports itakiri benshi cyo kintu cyaracyo bituma namwe mutagira planning mu ngo dufite abanyamuryango bangana gutya yibuza buri muhese azavaho umusanzu w'igihumbi mu gihe murimo murategura budget y'umwaka utavuga ngo twizeye ko tuzabona miliyoni 50 zivuye mu mafaranga uko bimeze kuri icyo kintu ntabwo turagira aho twifuza ariko twe twarabitangije buriya dutangira hari igihe twigeze kuvuga ngo big announcement murabyibuka aba abenshi baravuze ati se ni ibi ngibi twe tugeze ngo muzanye ibindi bintu muzanye ibindi bintu ariko nta kintu na kimwe cyaruta database ku ikipe y'abafana nka Rayon Sports kuko iyo database niyo tuzajyana kwaka amafaranga mu bigo bitandukanye tuzaba twe dufite abantu bangana gutya mwaduha ibi kugira ngo tunegose tujye ku meza yo kunegosia twarabitangiye rero dushyiraho icyo twitaga indangamureyo dushyiraho platform yacu tugira iyo bita USSD code akanyenyeri 7 urwego ifite ubushobozi bwo kubika iyo database ifite n'izindi products twacaho tugurisha ari nabyo Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda yahaye yatanze isoko ibona umupartner wishyuza ku mastade akoresha USSD code ariko twe natwe turayifite ugibona ko no mu mikino ya gicuti twe dukoresha yacu none muri database rero niba tuvuze tuti guri karita y'umuryango wa Rayon Sports tukayishyira kuri database iyo wakanze mugashyiramo nimero zawe ugashyiramo amazina yawe ubabaye umunyamuryango uyu munsi turarenga 100,000 nawe bimaze kujya muri database come on 100,000 biri hamwe ushobora koherereza message igihe ushakiye tagira ngo ni abantu bakeye urumva ko ari stade amahoro enye sinzi niba utabyumva ubu none database turenga 100,000 abari muri USSD code kuri platform ya Rayon Sports 7 dufite tagati rero ko za miliyoni tuvuga mu myaka byibura 5 in 5 tuzaba tumaze kuzibona muri database rwose ntabwo ibintu byahita bizira rimwe ariko ni nako ni nabyo mwarimu ukomojeho Matic usanzwe ni umureyo nta nubwo ari nabwo bwa mbere afashe izi nshingano yari vice coordinator wa fan base urumva noneho ubu ngubu yahawe inshingano zo kuba full coordinator wa fan base noneho urabizi ko fan club aribo banyamuryango umukuru w'abanyamuryango rero b'ikipe ni nabo bagize assemble generale ni nabo basabye ubuyobozi ko habaho coordination ya fan clubs bagashakirwa umukozi uhoraho uzajya ubita murakoze cyane Matici wakoze murakoze cyane Jean Paul Nkurunziza murakoze